Cyane rwose. Sajye waranyibagiwe. Rero abadukurikiranye kuri YouTube channel yacu no TV nkuko murimo kugenda kubireba kuri ano mashusho cyangwa kuri ano ma video
abana bakinye ikipe cyo bari mu myitozo imyitozo ya mbere y'umu nya kongoman umukongoman bita Jonathan Ifunga Efasso nkuko muwerera bakuri no video uyu ni Jonathan Ifunga Efasso ku myitozo ya mbere mu ikipe ya Les Sport nkuko mibona rero hano harimo uwo bita Serumogo Ali Omar uwo bita Hakim Hakim waturutse muri Gasaji United nkuko mubira neza cyane aba ni bamwe mu bakinnyi bose bari mu myitozo y'ikipe ya Les Sport yes murabona rero nguyu Serumogo Ali Omar nkuko mumureba neza cyane kuri hano kuri no video ndimo kugenda mbakorera Yes nkuko rero mugenda mubikurikira neza cyane uyu nguyu murimo muragera mureba neza cyane uyu ni Jonathan Ifunga Efasso kuri zino video harimo kandi uwo bita Aimable Nsabimana muramubona dore nguyu ku mafuta ari kumwe na Boneri muragenda mumura neza cyane abo ni bamwe mu bakinnyi rero bashasha n'uwo bita Simon Tamare umunyezamu nawe arahari neza cyane ndetse n'uwo bita Hakim waturutse mu ikipe ya Gasaji United dukina kuri gatatu nawe arimo arakora imyitozo ariko mbibutse ko harimo bamwe mu bakinnyi nabo bataratangira imyitozo ya Les Sport mu kanya gato cyane ndaje mbereke umutoza uburyo mbereke n'abafana uburyo bakiriye umutoza mukuru bita Yaman cyangwa se Yemen ndetse n'umwasista we wa fitness nawe uturutse muri Afrika yepfo Yes rero nkuko muri ano mafoto ndimo kugera nibi bakora neza cyane ubu muri kano kanya turi live hano mu nzove rwose aharimo kubera imyitozo y'ikipe ya Les Sport imyitozo ya mbere y'umutoza Yemen ndetse n'abandi nabungiriza be rwose turaza kugenda tubibageza imyitozo irambuye mu masaha ari buze ariko muri kano kanya tubanje kubakorera aka kantu k'uburyo abakinnyi uburyo abafana baje kwakira abakinnyi nuno mu Jonathan Ifunga Efasso umwe mu bakongomani bakomeye cyane nagiye mbereka ama video ye nagiye mbakorera inkuru zigiye zitandukanye kuri Jonathan Ifunga Efasso ariko iki nicyo gihe kugira ngo mujye mukurikira murebe imyitozo ye utumatch twe ukuntu bimeze yes ni ukuvuga ngo rero ntujye kure murabona kuri ano mashusho neza cyane hano babanzaga gukora akantu bita icyo bita deka ababizi neza cyane kuri ano mashusho muribona aka ni kadeka murabona ngo Jonathan Aimable Nsabimana wo ba Boneri ba Eric Ngendahimana batsinze igitego kuri APR abo ngo ba Mucyo Didier ba Mitima Isaac bongereye amasezerano yes ni benshi nkuko muri igenda mubona aba rero murabona abo nibahaje iraguha haje ndetse na Dr. Yes nguwo rero umunyezamu bita Ifunga umunyezamu bita Simon Tamale Yes ngibyo rero ahizingizi n'incamake ubundi reka nze mbereke umutoza uko bimeze ubundi nitumara gusoza ubundi tubakurikiranire imyitozo ya mbere turaza kubagezaho uko iraza kubigenda imyitozo ya mbere y'umutoza ndetse na Jonathan Ifunga Efasso nizere ko rero muri tayari imujye kure cyane turacyari kumwe kambanze mbereke uyu nguyu ni perezida wa Les Sport ugeze hano mu nzove rwose perezida wa Les Sport nawe akaba hageze nyuma y'iminsi imyitozo itangiye ariko perezida wa Les Sport akaba ageze asesika hano ku kibuga cya hano mu nzove aje nawe gukurikirana imyitozo igiye itandukanye ndetse no kureba umutoza mushya yabashije kuba yakura mu gihugu cya Tunisia ndetse n'uyu mwasista we wa fitness uri hano mu nzove waturutse muri Afurika y'Epfo Yes muramubona rero nguyu umutoza akaba hageze hano mu nzove dore nguyu rwose umutoza akaba hageze ari kumwe na Rwaka Claude umukocha wungirize Rwaka Claude ndetse n'umutoza mukuru Yemen murabibona neza cyane ubu nibwo bacyagera nta bintu byinshi nkuko mibona cyane uyu rero n'umutoza wungirije wa fitness coach uyu niwe umaze gutera utuntu tw'udukona kugira ngo abakinnyi babanze bishyushye ubundi imyitozo ize kuba yabasha kuba yatangira Yes reka ngushimire rero wakanze subscribe nuts nawe ndunamaona zo ngaba n'abafana bakeya kuko bamwe ntibabimenye ko Jonathan Ifunga Efasso ndetse n'abandi bakinnyi bari buze ariko mbibutse ko abandi bakinnyi bose ntago barahagera ntago bakinnyi bose barahagera utayizamu umugande ntago arahagera yes nukuvuga ngo na Yusuf Rab nawe ntago arahagera rero n'ugutegereza ubundi tukaba twabana mu biganiro byacu bigiye bitandukanye ndetse n'amavideo agiye atandukanye video irakurikira ni imyitozo turaza kuba twabagezaho uko imyitozo yagenze
wanje Thank you.